mvuze ndashatse kugaragaza abangaba mvanye ku cyo Eric yavuze ati bapfira ingi abakiri ubwo buntu ntacyo bapfa kubera iki bose bafite iringana baranyurwa ntacyo njya gushaka rero hariya kuko n'ubundi nagifite noneho rero wowe ugeraho ukanarenza kuko hari icyo washakaga nyine ugasimbura icyitwaga buntu akaba ari uba buntu icyo gituma bakubwira ati uyu munsi ndakiza uyu munsi turabasengera abarwayi muze kwakira ibitangaza vrema ugasanga isi yose yakubise igiye kwakira ibitangaza ugahita wibaza aba bantu bajya kwakira ibitangaza ni bazima ariko ni bazima mu bumuntu ariko nabapfu muri Kristo kubera iki nuko batabashije gutekereza neza ngo barebe uyu muntu ugiye kubaha ibitangaza ari arabiho hamwe izina ryane nubwo avuga Kristo ariko si Kristo aravuga ahubwo ni Kristo muri n'ubivuga ubwe byaba byiza rero abantu bareba neza icyo ushaka kuvuga ku rukundo kuko Azere yatangiye abivuga iyo mbona urukundo habamo kwiyanga mu rukundo habamo kwiyanga bawe yagukunda umuntu yagukunda umuntu ariko nawe ugerekeho kwikunda mbona harimo ikibazo ijambo twubaka cyane ryo mu Bafilipi kandi pasiteri yarivuzeho ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu kandi natwe hano turi umutima wa Kristo niko twifuza ni nayo nyota dufite mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu wari umutima urimo siba barenda kwiyanga kuko kugira ngo mbone ugiye gupfa ngewe nze mfe mu mwanya wawe nuko nge namaze kwitakariza cyangwa se niyo naba muri essence yo kwiyanga no mu bisanzwe no mu buzima busanzwe niba uje mu rugo ukaza iwanjye ugasanga nari nateguye pura yanjye njyenyine nkemera ko dusangira nuko hari icyo nemeye kuvanaho kuri njyewe kugira ngo nawe dusangire urumva ko harimo iki harimo kugira ikintu wewe wikuraho kugira ngo ugihe umuntu ibyo rero ibyo ngibyo mu rukundo niyo twavuga ngo ushobora kubyigisha umuntu ariko akaba ari ibyo umwigishije nyine ariko noneho byo biturutse muri wowe wa mutima ari we ubiteye numva ariho harimo urukundo some muri Yohana wa mbere ibice 3 umurongo wa 16 reka dusome cyo ari cyo abantu benshi bakudefinisa urukundo mu buryo butandukanye urukundo ni iki ubaje n'umuntu yavuga ati urukundo akagira uburyo abivugamo urukundo icyari cyo ngo nuko Yesu yatanze ubugingo bwe ku bwacu natwe ikidukwiriye nuko twatanga ubugingo bwacu ku bwa bene data haleluya amen urukundo rero niba hari narushyiramo ibyiciro niba hari uburyo nabwo rwiyongera haba hari urukundo rwinshi hakaba n'urukundo rukeya tukaba twakwifuza ngo Imana iduhe urukundo rwinshi rubasha gutuma dutanga ubugingo bwacu ku bwa bene data kuko urukundo ni ikintu kimwe umuntu ashobora kuvuga gutya mu magambo ariko ntabwo urukundo ari amagambo oya urukundo ni ibikorwa kuko ntabwo nawe ndi kumwe na sheri wanjye ngo hanyuma nitugera Nyabugogo mwikate gakeya noneho nceho ahantu muri alimentation mu gikombe cy'amata ngaruka nihanaguye ku munwa ntinayingiye guhamagara hari umuntu ashakaga noneho mbe ngikubise mu mbavu kandi twiriramwe
niragera bwana sheri ndagukunda urumva nuba haramutse akumenye byaba intambara. Urukundo rero nuba ngo ndagukunda niba unkunda saba reka ntegereze ndebe ibikorwa bizava muri uru. Ntabwo urukundo ari amagambo namwe nawe yavuga ngo sheri gishana n'agahararo. Wowe umuntu ngo sheri uratashye usanze bariye n'isorori barayoza kandi bazi kuri inyuma none bavuga ngo urukundo ntarwo rwose sibyo. Nukuvuga ngo rero reka twivuge ibyo gukunda, tureke ibyo gukunda Imana turebe na bene data. Ahangaha urukundo ni ibikorwa. Ntabwo uzaza mu rugo ngo ni numva ukomanze ibisorori bibike ngo ufite urukundo ntarwo. Ahubwo nakavuze ni wenda nkaravuga ngiye gusanze twe tumaze kurya kandi wenda twe twarariye nuko nsanze ari dukeye abana rero reka ntumuhari. Nukuvuga ngo rero niba wumva kandi muri byavuze ngo mugiye mutagifite urukundo ngo umenye ko wa mwuka dushaka uwo mwuka sibyo muri bya ririmba. Nawe rero mu gihe wumva urumva gihe nshaka kutamenya ko ufite urukundo ariko wowe ubwawe urufite ukabura ruzi. Icyiza rero nuko wa umutima wa Kristo tuzi ko wari umutima wuzuye urukundo, nta n'ikindi kintu cyari kirimo kindi. Wari urukundo, yaje afite urukundo, aba mwisi afite urukundo, abigaragariza ku musaraba. Niba rero tuvuga umutima wa Kristo, mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu, tumenye ko ari wa mutima w'urukundo. Kandi ni wa mutima uzagaragazwa n'iki? N'ibikorwa. Ninshaka rero kuzabwira Gustave ko mukunda, ninshaka mbyihorera, hari icyo nzakora abone ko mukunda. Kwirirwa unabivuga nushaka wenda kwirirwa unanabibwira. Urukundo ntibaruvuga, urukundo rugaragara iki mu bikorwa. Si ibyo twishyiramo rero, ariko buri muntu wese abasha kwiyevara avuga ati mu rukundo ngeze kuri 20% ntarwo. Ariko Imana idufashe uwo mutima wa Kristo dushobora kubivuga gutyo ariko wuzurire muri twebwe kandi mu iki bikorwa Imana yahamye. Kandi umuntu wese wo muri ubugingo bwose ukabona sima kwirikana bese bose ni abahanuzi, bose ni abigisha, bose bagura ibikoresho, bose bafite impano zo gukizwa. Pasiteri ni abakorimo ba mbere mu gice cy'umuntu. Ikibazo nari mfite, Pasiteri Gakanya yavuze ngo ubu ngubu mu kuvura ubugande bw'umukoresha n'umuntu ngo mwambike ikiganza ngo mukize indwara. Ikibazo nari mfite ni iki kivuga ngo niba ijambo ry'Imana rivuze yuko twese turi ingingo zigize umubiri wa Kristo, kandi buri rugingo rwose Imana ifite umurimo warwo yaruhaye. Niba ari umwigisha kubera ko Imana yaruguhaye umwigisha, none rero gaya wenda Imana ikamuha impano yo gukiza indwara. Umukanya we akambwira ngo ndakwambia n'ubundi Bibiliya iravuga Yakobo navuze ngo niba urwaye utumeho abakuru b'itorero baze bagusenge bagusige n'amavuta. Niyo wari umuti nyine muri icyo gihe nyine iterambere ryari ritaraza. Ariko noneho avuze neza nyine tumwuka nyoboye, kandi kuko abantu bose bafite uburyo bahawe impano zitandukanye sibyo. Sinzi wavuze ni Pastor Veniste niwe wavuze mu kanyangaha ati umuntu ufite ubuntu bw'Imana ntabwo byanye n'ishari. Sinzi imvugo wakoresheje ngo ntabwo aharanira kuba icyo mugenzi we yakabaye icyo wenda ibyo ngibyo bararwana akagize ibingibi. nta kwifuza, nta kurarikira ibirenze ibyo ufite. Mbese umuntu anyurwa n'uko ari. Umuntu uri mu buntu bw'Imana
anyurwa n'uko ari. Agashimira Imana nyine uko ari. Baza zanyibukije ijambo ryanditse mu Befeso igice cya 4 umurongo wa 7. Urwandiko Pawulo yanditse mu Befeso igice cya 4 umurongo wa 7 aravuga ati ariko umuntu wese muri twe yahawe ubuntu nk'uko urugero rw'impano ya Kristo ruri. Urumva ubuntu twahawe, buri muntu afite urugero rw'ubuntu rujyanye n'impano yahawe. Urumva wahawe inshingano nini zifite ingaruka nyinshi, wenda tuvuge dute uwo nawe ahabwa ubuntu bwinshi kugira ngo abashe kwihanganira bya bintu. None se ntimurasoma muri Bibiliya ngo mwumve abahanuzi ba kera ubuzima banyuzemo? Uzi umuntu kubwirwa ngo uryamire urubavu rumwe umwaka buzima urangire, uryamiye urubavu rumwe? Tekereza ibyo bintu turabona. Uryamire urubavu rumwe umwaka urangire. Umuntu nk'uwo rero uhawe inshingano zikomeye nawe ahabwa ubuntu bwinshi bumubashisha kubaho ubwo buzima. Noneho abandi bamureba bakibaza atako se uyu muntu we nibitebye kwe, ibintu birashoboka. Wowe urumva bidashoboka nyine kuko si ibyawe, ariko nyir'ubwite afite ubuntu bumuhagije kubinyuramo. Ni rero mpamvu abantu badashobora kwisumbukuruza ngo ushake kwigereranya na kanaka. Ngo Yesu yirirwaga avuga ubutumwa mu mudugudu ngo bwagoroba ukazamuka akajya kurara ku musozi. Wowe wahora urara amajoro ku misozi kweri ngo urigana Yesu? Pawulo yabaye ubuzima bumeze gutya na gutya. Urashaka kuba nka Pawulo? Ngo buri wese nimwumvise iki ngo ariko umuntu wese muri twe yahawe ubuntu nk'uko urugero rw'impano ya Kristo ruri. Yahawe ubuntu nk'uko urugero rw'impano ya Kristo ruri. Niyo mpamvu rero mu banyabuntu nta ntambara zibaho. Niyo wumva ngo abantu basubiranyemo mu buntu, umenya ngo yari amagambo. Bari abantu bari bafite amagambo ubuntu bwo mu kanwa, ariko nta byari biriho. Mu buntu nta ntambara. Intambara y'iki? Ko mfite ubwanjye ukagira ubwanjye, uko ndi nikuze. Babura gukuzuza. Niyo mpamvu nkunda ijambo baho. Wibereho tu ukuri, ntushake kwigira, unyurwe n'ukuri kandi n'ubuntu bw'Imana uzabikora. naho natanga ibyanjye byose ariko nta rukundo ntacyo byamenyetse. Birashoboka rero yuko dushobora gukora cyane, ariko nyine rwa rukundo nta byaba bimaze. Nyine impamvu bivuze niba rero Bernard yavuze ngo nimba ukunda umuntu bizagaragazwa n'ibikorwa. By'ukuri hari n'abantu bakora ibikorwa byinshi ariko rwa rukundo nta ruhari, wenda ari ukugira ngo wenda abikora nyine muri ya kamere, nyine kubera ko muri kamere yacu twumva ko nyine burya ngo ikintu cyose giturutse muri kamere ni kibi. Twaba gukora n'ibintu byiza ariko biturutse n'ubundi muri kamere n'ubundi, ariko ngo naho nabikora byose akora niyo natanga ibyanjye byose, ariko ngo nta rukundo, ngo nta rukundo nyine byaba bimeze. Ndumva rero rwa rukundo nyine ni rwo rugomba kudukoresha nk'uko twamenya ko twakunzwe nta kiguzi dutanze, twari abo gupfa ariko Imana ikatugirira ubuntu. Noneho bigatuma natwe rwa rukundo ruzamukamo, atari uko batwigishije uyu munsi, atari uko inyigisho zatanzwe, atari uko wenda pasiteri yabyigishije, ahubwo hari urukundo rukuzamo. Urwo rukundo nyine ari imbaraga z'ubuntu bw'Imana. Urwo rukundo rero nkaba numva urwo rukundo ari rwo rwiza, naho rwa rundi twashaka ngo mu bikorwa urwo ngurwo Murakoze cyane. Ngo reka twongere dusomere ijambo
riboneka mu rwandiko rwa mbere Paul yandikiye ab'Ikorinto igice cya 2 umurongo wa 12. Ni ijambo nkunda cyane rivuga ngo ariko twebweho ntitwahawe ku mwuka w'iyi si, ahubwo twahawe uwo mwuka uva ku Mana kugira ngo tumenye iby'Imana yaduhereye ubuntu. Ngiye gusubiramo. Ariko twebweho ntitwahawe ku mwuka w'iyi si, ahubwo twahawe uwo mwuka uva ku Mana kugira ngo tumenye ibyo Imana yaduhereye ubuntu. Ibyo afite byose ari ubuntu bw'Imana, buri muntu ntashobora kwikira hejuru. Ntawe yakwirata. Wakwirata iki ntawe utagihawe? Icyo kigira uruhande. Noneho tugiye ku rukundo Bernard yavugaga. Kubera ko azi umusheri we, kumumenya gusa, kumenya ngo uyu niwe wanjye, byonyine bizatuma atamwibeta ngo akubite igikombe cy'amata amusize hariya. Kumenya ko ari uyu birahagije kugira ngo urwo rukundo nyine rugire icyerekezo. Ariko kutamenya, kandi iki ngiki nacyo kisha abantu. Ndababwiza ukuri, hano hanze Venuste ejo twari kumwe ahantu, nabonye abantu bakunda Imana kwezi, bakunda Imana, abantu b'Imana, kumva umuntu w'Imana kwera umutima n'uw'Imana niki, ariko umubumenyi wapi yavuga ukumva n'umwana w'igitambambuga nyine uvuga, ariko wareba umutima ukamwakira ukumva ni mwene data kabisa uyu nguyu arakijijwe, akunda Imana, ariko afite impungenge, aratinya kurimbuka, aratinya ko ejo nshobora kugenda gutya. Ati ubu ngubu jyewe ntabwo nyisaba Imana imodoka cyangwa inzu cyangwa ubutunzi bw'iyi si, ntabwo yisaba Imana ibi n'ibi, ariko ndasaba Imana ubugingo. Ntabwo urabona kwe n'uyu mutima ndi kubona aha, ubu nta bugingo ufite. Ubwo afite ntabwo azi uko yabubonye. Aracyabushakisha, arasaba Imana, yinginga Imana ngo izamuha agakiza. None ubu ntukijijwe kweli? Tugaza kutamenya rero. Niyo urukundo rwa bene data rwa kivandimwe nyine mwene data Joseph akunda kuvuga, ibi byose bishingiye ku kutamenya. Ariko uko turushaho kumenya uwaduhamagaye n'icyo waduhamagariye, tuzisanga twarabaye umwe, tuzisanga ibintu byarakemutse, byarikoze. Ni ukuri Imana idufashe bene data. Ariko nk'uko Gadi yabivuze, twifuze kandi ntuzambeshye ngo uri kwifuza utaboneka mu materaniro, ubwo waba wifuza iki kweli? Nimubwize ukuri, umuntu utaboneka mu materaniro yakwifuza amata y'umwuka gute? Umuntu wifuza amata y'umwuka adafunguye uramubona tu, ashishikazwa no kumva. Itorero rya mbere tubera kabarore hano byakozwe no mu gice cya 2, ngo abantu bahoraga bashishikajwe no kumva iki intumwa zigisha. Tekereza icyo kintu gihasa umutima, gishishikaje umutima, ni nacyo cyatumye bajya kugurisha amasambu. Urabatiye bana jewe sinshobora gucikanwa ahangaha. Izi business zanye n'icyane pembeni, fata umutungo uzana ku birenge by'intumwa. Bana jewe nkeneye kwiyumvirira ijambo gusa. Numva nicyo kimuhata, nicyo kimushishikaje. Ntabwo ari seminari bamuhaye ngo ugomba kuba ahangaha amasaha 24 kuri 28, ugomba kujya kugurisha isambu. Wapi, nta n'umwe yigeze ibwira abantu kugurisha isambu. Ariko abantu cyari kibafasha umutima, nicyo cyatumye, mbese cyari kibashishikaje, niyo cyatumye bagurisha amasambu. Agaciro ubona mu kintu. None se Yesu atanga urugero rw'ubwami bw'Imana, abugereranya n'umurima uhishwemo zahabu. Avuga ati umuntu wavumbuye uwo murima akabona iyo zahabu mu murima, yasize atwikiriye kwanza. Avuga ati hatagira undi uyibona, basiga ayitwikiriye.
arayihisha. None umunezero w'icyo yabonye bumutera kujya kugurisha ibyo yari atunze byose, none araza kuri uwo murima. Tekereza rero umuntu wo mu bwonko, John Mugabo abonye umuntu mwongo agurishije igitaje nk'iki ngo agiye kugura umurima. Mwakiranuka kweli, ntiyagutabariza ati mufate mujyane Ndera, umuntu yasaze hano. Muzi cya gitaje cya demi yakigurishije kubera umurima. Uyu muntu murumva atasaze? Ubwo wataza agaciro k'izahabu iri muri uwo murima. Warabona umurima ni inyuguti twavugaga kuri radio, ni icyo abona ariko ntabona ikirimo. Iki gitabo rero aragisuzugura kubera ko atazi ikirimo. Iyo amenye ubutunzi buri muri iki gitabo, uriya mugabo yigisha uzakura imipaka hagati y'abantu ishingiye ku byo bashinjanya, ishingiye ku miryango, ishingiye ku moko, ishingiye niwe wa mbere se. Ibyo bintu rero tugomba twumve neza ngo uwo mupfura cyangwa se imyaka bakora ntabwo urukundo ruzaza rudafite impamvu. Twumve kwanza ni ibiki bidutandukanya, ibidutandukanya ni ibiki? Ni bya byaha dushinjanya, ukumva ko uri intungane genda umunyabyaha, ukumva ngo uriya ni umunyabyaha, mwashindaniye se umuntu wowe ngo ni inshuti y'abanyabyaha n'abakoresha bikora n'ibiki. Ariko ubwo gushinjanya ibyaha ni byo bidutandukanya. Mbese umuntu ushinja ibyaha uzamukunda gusa? Ntibishoboka, ntabwo bishoboka. Kuko mbere ya twese tuba twakira ubutungane twese tucyaduhaye, twakira ubutungane n'uwo twakira isano cyaduhaye. Noneho bya byaha bitandukanye byo kujya kubitandukanya ngo ube nguriya ngo ni ubwoko bwo mu Rwanda, umwirabura n'umuzungu. Ibyo rero ntabwo upfa uzakuraho ibyo ngibyo, kandi ibyo ngibyo bitandukanye abantu. Urumva? Ahubwo abantu bose nibamara ibyo bitandukanye nimara kuvaho tutamaze kwisubizo cyabo, bazahurira hehe? Kuri uwo nguwo umwe. Noneho mu by'ukuri automatique ibite byikora byari hari ibintu byitwa automatique, ibintu byikora. Ntabwo ari amasomo, ibyo ntibyigwa. Hari ikintu rero Gadi yavuze, ikintu ndakomeza kukigarukaho. Mwifuze nk'impinja zivutse vuba, mwifuze amata y'umwuka adafunguye kugira ngo abakuze abageze ugakiza, umwuzuro w'agakiza mbese. Kuko umwana uvutse aba avutse, ariko kuba umuntu muzima ni ikindi, ni urugendo. Kandi dukeneye gukura tukagera ku kigero gishyitse. Amen. Kandi uko turushaho kumenya niko n'ubuzima bwacu burushaho guhinduka. Pawulo ati kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka, kore nishushanya n'imibabaro ye kugira ngo ahari nzagere ku muzuko w'abapfuye. Ariko kandi ibi ngibi arabigeraho ate? Nuko banje kwiyambura kwa gukiranuka kwe gushingiye ku mategeko. Ngo icyatumye yiyambura uko gukiranuka ngo ni ukugira ngo amenye Kristo. Umuntu ufite gukiranuka kwe ntabwo akenera Kristo. Nibo twari kumwe n'ejo, kandi uriya mudamu rwose Imana yanjye we, kiriya kintu kiragira. Urabona mu kiriyo ejo bundi hariya abo twari kumanga mu kiriyo hariya cyuriya mukandada, navuze ubutumwa. Kandi uriya mudamu sibwo bwa mbere ko dusanga ngo no muri groupe imwe gutyo duhuriramo azi ubutumwa tuvuga. Rero nubwo akijijwe, nubwo akunda Imana, nubwo ari umuntu w'Imana nyine tutabishidikanyaho, ariko ntarasobanukirwa ubutumwa bwiza. We rero ahora yikanga ko ubutumwa bwacu bushobora gutuma abantu barenguka, noneho bakagwa, abantu bagashayisha mu byaha. Urumva? Nizo mpungenge aba afite. Urumva umuntu nguyu afite umutima mwiza, icyo yifuza ni cyiza, ntashaka abantu kubona abantu b'Imana mu byaha, ni sawa. Ariko rero uburyo bwo kubakiza cyangwa kubatandukanya n'ubwo buzima bw'ibyaha nibwo atazi. uvuze ngo kwitondera kwicana, igikomeye ni uko wabwana ngo ntimukicane nk'itegeko, si gibyo cyangwa se abantu bamaze gutandukana
barinze ubusugire bw'ibihugu byabo ntabwo bafite igihugu kimwe rwose uzabwira abantu barinze ubusugire bw'igihugu ngo ninjya mwe kumwica mbese igikwiye ni uko abantu barinze bwa busugire bwa bya bihugu bareka kwica cyangwa igikwiye ni uko ahubwo abaturage bakwiye gutira gutandukana nibakira gutandukana ntabwo imipaka izaba igihari twese bazandiwe busugire kandi si yabaye igihugu kimwe mwese ntibemera kuba bakizwe no kuyoborwa nabo bazabinjiye mu butware bubahuza ariko ubutware bw'Imana bazabinjiye mu muryango wahuza n'umuryango w'Imana twifunguke mu mutwe twumve ijambo ry'Imana ritubwira hariho kwizera bibyara ubuzima atari inyuguti. Ubundi hari icyo twakira none icyo twakiriye akaba aricyo kitwigisha si icyo twahereyeho ko tuvuga ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwarabonetse sibyo ubwo buntu rero nibwo butwigisha kureka kutubaha Imana aho kugira ngo urwane n'itegeko rya ntukagire utya gira utya wowe akira ubuntu bw'Imana none ubuntu bw'Imana buzakwigisha ikintu muracyumva neza nitwakira ubuntu bw'Imana buzatwigisha kureka kutubaha Imana ubwo buntu bw'Imana nibwo buzadukura mu irari ry'iby'isi ariko kubwira umuntu w'irari ry'isi umuntu wa kamere ngo reka ibi ntukararikire urabwira imbwa kureka gusutama ntibishoboka birimo keretse niba ushaka kuyica gusa nicyo twigisha rero ijambo ry'Imana dusangira ahangaha niryo ridukuza niryo riduha ubumenyi ubwo bumenyi butuma tumenya ko ibyo dufite byose twabihereye ubuntu niba rero tumenya ko twabihereye ubuntu ntabwo nikubita ku gituza ngo urabona ngo ngiye ngo ni kanaka byesi imeze nka kanaka niba ntameze nka kanaka Imana ishimwe kuko ni Imana yashimye nyine kubigira mu niba afite imbaraga nkabona uri ari umunyantege nke nkaba nzi neza ko ari ubuntu bw'Imana bwangize uwo ndiwe icyo nzakora ni iki ni ukujya kuzamura mwene data hano uyu munyantege nke nawe si we niko ameze nyine ukamufata mw'izo ntege nkeya ze maze umunyantege atemeye ko ari umunyantege nkeya rero kazi yake turwana dupfike nubwo niba wumva ugifite agatege kumeza uhanyanyaza ariko niba wumva binaniranye dore inzira niyi hano niho hari ubutabazi nanjye nari naragerageje ariko byaranze dore uwo nisunze niwe wabikemuye nuko rero nkaba nifuza ko kabisa iki kintu cyo kugira inyota kwifuza amata y'umwuka niyo dukuza ntabwo izina twitwa ari ryo rifite icyo rimaze ahubwo icyo turi cyo si uko batwita ahubwo abo turi bo hari undi wumva ahatwa n'ijambo ku buryo tutamubindikiranye cyangwa se ngo tubwire hari icyo ashaka kuvuga wenda kubera n'umwanya muto dusigaranye ntabwo wenda nafata ngo uvuge ngo ni ijambo ahubwo ni ugukomereza ku byo twari turimo tuvuga hari ijambo ryanditse muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 17 rivuga ngo uko amategeko yatanzwe na Mose ariko ubuntu n'ukuri byazanywe na Kristo. Ibyo bintu rero ngewe bibona nk'inzira ebyiri ndabivuga mpereye ku kibazo Rehema yigeze abaza kubera ko amategeko dukurikije muri detaye zabyo n'ubu nuko byagendaga yaragamije ubukiranutsi ariko binyuze ku kwirwariza kubihirimbanira kwa noneho ubuntu bwo bukavuga buti uri umukiranutsi ahubwo genda nk'abakiranutsi ubuntu buravuga buti wowe uri umukiranutsi genda nk'abakiranutsi kubihuza n'ibya Rehema rero yarabajije njye nibajije ntahubwo kuko abantu bazi ko kuba uw'Imana cyangwa kuvugirwamo n'Imana ari ukugaragara nk'umuntu uri sirinatirere mu buryo budasanzwe bagaha agaciro cyane cyane ikintu bita impano cyane ariko njye nibajije niba inzira iriho ubu ngubu nk'uko wamuririmbye yavuze ati
niba ushaka kwinjira hera cyane ukajya imbere y'Imana data, uce mu nzira twaciriwe nshya y'amaraso ya Kristo. Ubwo ni mu buntu mbese. None nkibaza, ni gute abantu benshi bagaragara cyangwa bazwi muri aya matorero aya ngaya tuvuga ya Gipantekote mbese y'umwuka, bavuga ko bafite impano, usanga baranyuze mbese banyura muri ya nzira y'amategeko yo guhirimbanira. Ari nayo mpamvu umuntu ashobora kugira ishyaka ryo gukora byinshi kugira ngo agaragare ko na ya mpano akagerageza kuyikoresha, kandi bakagira n'ikintu cyo gupingana. Noneho nkibaza, ni gute uwo muntu wanyuze muri iyo nzira yakiriye Kristo, ese iyo mpano ayibona ari umukristo? Kandi ubwo hazamo akantu k'ubwibone, kuko simpamya ko byavuye ku buntu bw'Imana byaherekezwa n'ubwibone. Ni ngewe uzi kubivuga neza. Niho rero na za ntambara zikomeza kugenda zituruka. Kare mu iteraniro rya mu gitondo naho mwigeze kuvuga ngo uburyo muri Rwanda shima Imana usanga ari umuyobozi w'itorero runaka uburi bwigishe, noneho akabona kuri uwo munsi abayoboke be bose bakaza. Ni ukuvuga ngo n'abigishwa be harimo cya kibazo kimwe Pawulo yigeze kurwana nacyo, uvuga ati Kristo yaciwemo ibice. Ese ngo bamwe ngo ni abapolo, abandi ngo ni abakefu. Ako kantu nako kari kagiye kuzamo. Ariko ni ukuvuga ngo Pawulo we nta kintu yahaye agaciro bavuge ngo njyewe, nubwo yavuga ati nakoze umurimo wa bose, ni nk'umuntu w'icyitegererezo tugomba kureba. Njye rero numva mu by'ukuri ziriya mpano ubona abantu bahamagarira abandi ngo ngwino muze hano turabakorera ibitangaza, rwose ni ikintu cyo kwitondera, kuko abenshi usanga ari ba bandi banyuze yewe niyo nzira y'amategeko, harimo n'abatarayinyuzemo. We akavuga ati kabisa, ugasanga iyo mpano yamubujeho, ugasanga ni ikintu cy'impano, wenda navuga n'ibintu bikabaho, ariko kiriya kintu ngiye numvishe kucyita mu gihe cyose ngo umwuka wa Kristo watanze iyo mpano, ni nk'inyunganizi natanga, ni ikintu cyo kwitondera. Imana ishimwe cyane. ubundi nta muntu wakwibagirwa ikintu cyamuvunnye. Umuntu ntashobora kubigirwa ikintu cyamuvunnye, agerageza niyo abonye gatoya ahita yibuka ya mvune yabonye muri kiriya kintu. Ariko ikintu cy'ubuntu baguhaye nta gaciro ugize, cyakubijije ibyuya urumva urakizirikana nyine. Urumva noneho rero iyo nguyu uriho urakoreshwa n'ubu buntu afite, urumva ntamenya ko yanabukoze, ntashobora kumenya ko yigeze abikora, ahubwo yikanga bamubwira ati biri wabikoze ute, ukibaza ntibiheze, kuko utazi ukuntu wabikoze. Ni ibintu byagukoresheje, ntibyigeze bikuvuna, nta buremere byagize, kuko nibyo byikoreye. Noneho rero mu kwikorera wowe ntacyo wakoze. Icyo gihe rero nta gaciro ngo ujye kwandika ngo kimwe na kimwe iki ndagikoze, iki ndagikora, iki ndagikora. Ahubwo ikibabaje nuko byose biza ibikorwa, ariko nibyo bisa. Isoko biturukamo ntabwo ari. Noneho n'itandukaniro ni uko uyu nguyu wabikoze yabikoreye muri kamere, yarabyandika, yajya no kwirata akirata nk'uzabihembesha. Urumva uyu rero wabikoreshejwe namenye igihe byakorewe, arekora akagenda. Reka twerekeza ku musozo rero, twerekeza ku musozo. Hari ikibazo? Yego mama Aimee. Ikibazo by'amategeko n'ubuntu, turimo turiga ubuntu bwa Kristo, kandi Bibiliya harayitubwira ngo amategeko, Kristo ntabwo yaje gukuraho amategeko, yaje kuyakomeza, kuyasohoza. Hano rero nasomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso 2:11 umbwira ibyo gukebwa, kuko abana b'Isirayeli bakebwaga kugira ngo babe ubwoko bw'Imana. Ariko ndasoma numva harambwira ngo nta sano bari bafitanye n'Imana. Bigaragariza ko ubuntu twebwe turimo aribwo bwa mbere. Nagira ngo munsobanurire aho hantu kuko bajya batwigisha ibintu byo gukebwa bakatubwira ngo hariho gukomeza hakabamo no gusohoza. Uko abana b'Isirayeli bakebwaga kubw'umubiri, murabizi, abagabo bakebwaga ku gitsina, bakatubwira ngo natwe twakebwe twemera Kristo nk'umwami n'umukiza mugakiza. Kandi hano numvise Pawulo aravuga ngo nta sano bari bafitanye n'Imana.
kubwo gukebwa kwabo nagira musobanurira aho hantu. Muri se sibo Yesu yaje abwira abo ngabo bavugaga ibyo ngibyo barabivugaga kandi bakavuga iby'umubiri aje arababwira ngo ni abanyazi n'abajura. Yesu abibwirira kandi barabibiki ko bakebwe kandi ntibagirane isano n'Imana kandi ryari itegeko ry'Imana. Wari umuhango uriye urumva wari umuhango nk'uriya w'umubatizo Kristo yabatizaga, wari umuhango nka kuriya yagaburaga imitsima urumva wari umuhango nyine ariko waturutse ku Mana. Ahubwo ikintu yibaza ni uko Yesu nawe ubwahakana ko ataje gukuraho amategeko. Urumva Yesu ntabwo yaje gukuraho amategeko ahubwo yaje kuyasohoza. Urumva kuyasohoza ni ikintu kimwe, ariko noneho ikintu nyamukuru ni ukumenya impamvu ayo mategeko yatanzwe. Nubwo ataje kuyakuraho, nubwo yayasohoje, ariko ubundi yari yatangiwe iki? Ese yari yatangiwe kugira ngo atume abantu bakiranukira Imana, kugira ngo abahuze n'Imana? Amategeko ntabwo zari zo intego zayo yo kuyatanga. Intego yo gutanga amategeko ntabwo kwari ukugira ngo umuntu arusheho kwegerana n'Imana, ahubwo kwari ukumurikira umuntu bubi bwe, ikibazo yagize amenye ko ari mubi, none abone no gukiranuka kw'Imana, asange nta mahuriro. Ngo pasura nyuke nihe handitse indorerwamo kugira ngo yanditse ngo umusango n'imibiri itakebwe. Ijambo Imana yavuze irimo kubwira Abisirayeli ngo mugasango n'imibiri itakebwe. Ni umva yuko kudakebwa byagaragazaga umwanda. Niba Kolosayi yego guteka kwa kabiri niba ari 15:30 avuga ngo Uwiteka Imana yawe ngo iza 10 guteka kwa kabiri 30 umurongo wa 6 hadusomeye ngo biri mu mutima wawe unayiru byaro ngo bimeze n'imibiri itake. Niyo yuko kandi iby'umutima wawe no mu rubyaro rwawe bituma iba nk'imibiri itakebwe. Uwiteka Imana yawe izabikuramo kugira ngo ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose, ubone uko ubaho. Reka duhuze ibyanditswe. Yesu ati rero ngo ntabwo ari ikinjira mu muntu kimuhumanya, ahubwo kimusohokamo, kuko ibiba mu mutima w'umuntu ngo ni ibiki? Kwica, kwiba. Ibyo rero Mose arimo kuvuga n'ibyo biba mu mitima y'umuntu bimeze nk'imibiri itakebwe. Niyo yo gukebwa k'umubiri ni igishushanyo kivuga umutima ugize gute? Utakebwe. Ibyo rero urubanza rwabyo ni urupfu. Siko bimeze ibingo by'ibyaha nibyo byibera mu mutima umuntu. Ndivuga umuntu akwiriye kugira gute? Gupfa. Pawulo rero kugira ngo agaragaze ko icyo cyari igicucu, araba ngo twebweho twakebwe gukebwa kwizaza kwahe kandi kwiyambura kw'imbere. Ni ukuvuga ngo rero bya bindi byo mu mitima yacu, bya bindi byo mu mitima yacu rero bisa n'imibiri itakebwe, nibyo twebwe rero twakebwe. Nibyo byatumye Yesu ajya he? Ku musaraba. Nibyo yishizeho, noneho arapfa, akebwa muri we. Dukebwa uko gukebwa kwiza, ariko kwica ya mirimo ya kamere iba hehe? Mu mitima yacu. Bivuga iki rero? Gukebwa ko mu mubiri, impamvu kutabahaye kugira n'isano n'Imana nuko kwari kugishushanyo. Urumva? Kwari ugukebwa kw'igi, ugukebwa k'ukuri rero, ariko kwica uwo mutima usa n'imibiri itakebwe, niko Yesu yagize gute? Yakebwe ku musaraba. Reka nze ikintu twavuga pastor. Ubundi iyo tuvuze gukebwa mu by'ukuri Abayisirayeli
kuriya gukebwa byaga ari ikintu kigaragaza ko ari abana bandi ubwoko bw'Imana. Rero ni ibintu byagira nka Aburahamu mbese amaze guhindurirwa izina ngo ababyeyi bazakebwa. Ariko tubonye mu Bagalati ibice 16 avuga ko urwo rubyaro rwavuga nde yari Kristo. Ubundi aya mategeko yose Mose yabaha bitewe mu gucyaha kwa kabiri ibice 18 rero ku 15 aravuga ngo nubwo mbahaye amategeko muzayakurikiza igihe kizaza naza bari mumvira ari Mose igihe ryo ritegeko yabahaye impamvu Yesu yavuga nubwo mutumwa kuzaho ndi ariko yamose n'igijyanye n'ibyo yanditse. Yesu rero agomba gusoza byasezerano Aburahamu yari yahawe kuko urwo rubyaro rwavuga yari Kristo. Twebwe rero gukebwa mu by'ukuri ko mu mutima ni ukwiyambura umuntu wa kera n'imirimo ye. Umuntu wa kera se ninde? Na Adamu wa undi wavuye mu butaka niwe muntu wa kera n'imirimo ye. Kuko n'ubundi umubiri twari dufite ni ukumagurinde kuri Adamu. Nibyo twakoraga byavuga mu tegeko kumagurinde kuri Adamu. Nibyo umuntu atandukanye n'Imana umwanzi w'Imana. Noneho kwiyambura umuntu wa kera n'imirimo ye rero mu by'ukuri burya iyo twakiriye umubiri w'umuntu wa Kristo mbese iyo twemeye ko twahawe umubiri mushya nk'uko bwagiye bivuga kare ntabwo tinya no gupfa kuko tuzi ko uyu mubiri nubaho n'undi twambara aho twahawe. Urumva aha rero mu by'ukuri kwiyambura umuntu wa kera n'imirimo ye ni ukwambara umushya ninde? Ni Kristo n'imirimo ye. Urumva aho niho twinjira mu bwoko bw'Imana, niho twinjira mu muryango w'Imana, ni nabwo dukorera imirimo nk'iyo Kristo yakoraga. Murakoze cyane. Iki cyanditswe cyo mu Bakolosayi nicyo kibisobanura. Abakolosayi 2 Rwandiko ku Bakolosayi igice cya 2 umurongo wa 11 ngo muri we ni namo mwakebewe gukebwa kutari ukw'intoki ahubwo ugukebwa kuva kuri Kristo ariko kwiyambura umubiri w'ibyaha bya kamere. Kwiyambura umubiri w'ibyaha bya kamere nibyo bituma twegera Imana. Nyamara bakebwe ku mubiri ntabwo byabahesheje kwegera Imana. Ni ukuvuga ngo twebwe turi mu isezerano riruta rya rindi rya mbere. Amategeko n'ubundi rero ntacyo bipfana kabisa. Ikiza cy'amategeko nuko yashakaga gusa kutuca intege, kudukura kuri kamere yacu kugira ngo tunanirwe noneho twiringire Imana. Nitwiringire Imana, Imana itubashishe kubw'ubuntu bwayo. Yego. Hari amagambo kugira ngo mu bice 3:21 ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamije ariko gukiranuka kw'Imana abizera bose baheshwa gace singuciye mu ijambo aho kantu uvuze uze kugasanisha n'ijambo rya mbere yabanje avuga Yesu avuga ngo sinaje wamubwiye amategeko mpamvu mbikubwiye umva gake wamubwiye amategeko noneho we yagaragaje yuko amategeko ahari kandi Yesu aje agasanga amategeko ahari ahubwo akaza akayakomeza. Noneho ndagira ngo ukomerezaho unamusobanurira kuki Yesu yavuze ayasanze akivugira ngo sinaje kuyakuraho ngo naje kuyakomeza. Kuyasohoza icyo no kuyasohoza yewe ikintu ushaka kubihurizaho ubundi gukomeza byo gukomeza nabwo yayakomeje aza yaragenda ahamya ko yayakomeje. Ariko icyo ni ikindi cyanditsweho kivuga kuyasohoza. Kuyasohoza rero ni ukuyashyitsa ni ugukora Matayo 7:5-10. ndimo mvuga ko kuba hari handitse ngo amategeko ngo ntabwo uko gukiranuka guheshwa n'amategeko ariko amategeko n'ibyahanuwe nibyo biguhamya. Ni ukuvuga ngo biguhamya bite? Amategeko n'ibyahanuwe n'ubundi Kristo yaje gukora ko ayo mategeko yananiye abantu noneho we azaje kuyasohoza. Ngewe numva ni uko nguko njye nabihuza kuvuga ngo bihamya ko kuko hejuru haranditse ngo kuko imbere yayo nta muntu uzatsindishirizwa n'amategeko. Hari n'ahandi handitse ngo amategeko ngo yaje hanyuma ngo kugira ngo akanwa kose kazibwe. Ni ukuvuga ngo umuntu yemera ko nta mbese amunanire noneho amenye ko nta gutungana gushobora kuboneka muri we. Noneho rero haboneka gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa nayo. Numvaga rero ko nagira mu bihuza. Urakoze cyane. Ahubwo pastor baravuga ngo amategeko nayo ngo amategeko nayo umwuka kandi itegeko ryose rirakiranuka iryera. Yego. None iri tegeko ryo gukebwa k'umubiri ni ry'umwuka. Iry'umubiri. Uzi impamvu ari ry'umwuka?
ni uko ryari ibanze byasuraga gukebwa kwajyaga icyo nicyo nashaka kuvuga ni ukuvuga ngo rero ririya tegeko burya hari itegeko ry'umubiri ryashushanyaga itegeko ry'umwuka ni ukuvuga ngo rero gukebwa k'umubiri ryari itegeko ryasuraga iri tegeko pastor yadusomeye ryo mu kabiri gukebwa k'umwuka itegeko rero ry'umwuka ubwo rero Yesu yarashoje Yesu yasohoje itegeko rero arikura mu mubiri aritwara muri kamere yayo y'umwuka ararikebwa ubundi bararishoje ubundi ryari muri we iryo tegeko nubwo ryagaragaraga nk'iry'umubiri ryari muri we nicyo gituma Mose yabwiye ngo niyubake ihema kugira ngo amategeko yose agaragarire mu ihema bamena amaraso umuntu akire uwishe rya tegeko biciye mu maraso y'igitungo niyo mategeko y'umubiri Yesu yashanyaga amategeko y'umwuka Yesu yashoje noneho hazaza kuyasohoza bisohorera muri okay noneho rero twerekeje ku musozo sibyo